Kumurongo wa telefone twakiriye Sebanani Jean Bosco akaba ari uhagarariye koperative y'abahinzi b'inanasi mu karere ka Ngoma. Muraho neza Sebanani. Muraho cyane. Amakuru yo muri Ngoma mumeze mute? Amakuru yo muri Ngoma turaho rwose, ukavuramo karagwa nta ribi. Meze neza nta kibazo, n'ubuhinzi buragenda neza. Inanasi zirahari se, zirikwira muri koperative bimeze gute? Watangira uduha ishusho cy'uko bimeze muri koperative. Inanasi zirahari, ziri kwera rwose nta kibazo. Ndetse ko amasoko ariyo turi kubura kubera ibi byose byagiye bitera bya kovide n'iki cyose, amasoko akagenda abura amayira akabura. Isango Star rero yifuje kumenya byinshi kuri gahunda y'imodoka yavuzwe yahawe koperative muyoboye, akaba imodoka yari yatanzwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Iyi modoka bite byayo, amakuru yayo bite, bihagaze bite kuri yo? Ana amakuru y'imodoka urabona jyewe nabaye Perezida mu kwezi kwa 11. Yego. Nibwo habaye amatora. Kuwuhe mwaka wa 2021? Ano 2021. Yego. Ubundi urabona amezi mazone nk'abiri cyangwa se nk'atatu. Yego. Niyo nyiga koperative, sibyo? Imodoka zari zose nasanze abayikoreshaga barayifashe nabi. Yego. Imodoka nyikura mu igaraje yakora, yari imaze igaraje Kibungo muri ako no mu imyaka ibiri. Mbo nzakuguza amafaranga umuvandimwe, turayikoresha tivana mu igaraje. Yatangiye gukora guhera mu kwezi kwa mbere. Yego. Ubu ni nabwo yatangiye kuverisa kuri konti ya koperative itariki ya 30 y'ukwezi kwa mbere. Hanyuma twinjiremo neza, ni bande bayifashe nabi, ubundi yabagezeho gute, yari igamije kuzabafasha iki kugira ngo n'umuntu yumve iyo modoka yatanzwe n'umukuru w'igihugu ibagenewe, yari igamije iki, yari ije kugira ngo ibafashe iki? Urabona yari itanzwe nk'inkunga ya koperative Kopanasa kugira ibafashe gukora umusaruro, itwara umusaruro ku masoko n'ibindi kugira biteze imbere. Uri kubyumva neza? Yego, ndi kubyumva. Ariko abayoboye iyo koperative ntabwo babashije gukoresha impano neza kugira ngo biteze imbere, bagere no ku zindi no ku bindi bikorwa, ahubwo basa naho koperative bayihombeje. Ubu ngubu ni ugutengera no kubyuka bundi busa. Kuki si imodoka bayifashe nabi mu by'ukuri? Ni igihombe koperative yagize nk'uko bivugwa, ko hari abo twavuganye nabo mbere bari mu banyamuryango ba koperative. Ni igihombe koperative yagize bituma imodoka y'umukuru w'igihugu yangirika gutyo? Mu by'ukuri icyo nshaka ni nk'ishusho twinjizamo kugira ngo tumenye ko ikibazo cyayo giteye. Ishusho y'icyo kibazo cy'imodoka nicyo uri kumbazaho cyane? Yego. Ni ukuvuga ngo uburyo bayifashe nabi. Yego. Yakoraga ntibashe kwizigama ngo nihagire icyuma gipe igipuyemo kibashe gukoreshwa. Yego. Igera aho ishobora gusa n'ijugunywe mu kimoteri, yamaze kumurenge umwe aka n'igitse kubera ko ari haparikwaga. Yego. Abashinzwe umurenge w'Isake bati iyi modoka y'impano ya koperative izahera aha, iza gukora akantu nk'akipura, bati muyijyane muri ekonomi, muri igaraje rya ekonomi tuzabafasha, dore ni impano tubagurira n'akarere, turebe uburyo mwazana kimwe cya kabiri, ikindi cya kabiri, wenda bakabafasha igakorwa. Kuva igiyeyo yagihatirayo bwite. Yego. Ubwo icyo gihe koperative yabuze amafaranga yo kuyikoresha? Koperative yabuze amafaranga yo kuyikoresha, kandi iyo abanyamuryango bayo twabakugeragaho tukavuga ndetse natanze umusanzu tukareba uburyo twakoresha iriya modoka igaruka mu nzira, bauzi ikintu batubwiraga. Arambwira bati abayiriye banayiyoboyeho yego nibagende bayikoreshe, kuko ntabwo imodoka yakora ibura amafaranga yo kwikoresha. Yego. Nagiye ngarutse inyuma nsanga koko nibyo, ariko ni nabyo biranumvikana. Ni ukuvuga ngo rero nkanjye wagiye ejo bundi nta nubwo jyewe nshobora kubazwa n'imitungo yawe, ntabwo kandi icyo mbizi mu isanduku ya koperative nasanze mu busa. Ariko sinzi niba amakuru dufite ari ukuri, bivugwa yuko muri icyo gihe, wenda ndavuze nti sinzi wenda niba amakuru dufite ari ukuri turagira ngo nabi yatubwireho, bivugwa yuko muri icyo gihe nawe wari vice president wa koperative. Kuba nawe vice president
urumva yego yabayeho imyaka 3 sibyo ariko muri iyo myaka 3 ntagirenze imyaka igeze mu 9 yego iyo modoka itangwa kandi iyo myaka 3 uri vice president yumve ko nta burenganzira ufite bwo kugeheza uyande ya perezida ukumva ubundi vice president aberaho kuba yagira ibisimbura akora ari uko perezida ahari yego mu gihe hari rero muri icyo gihe we bivuze ko nta makuru wahabwaga kuri yo bivuze ko nta makuru wahabwaga kuri iyo modoka wowe mu gihe wari vice president amakuru se wagiraga ngo nyajyane ku isango sitari cyangwa oya ndabaza kuyamenya niburuka ubwirwa ko imodoka yapfuye yangiritse mu buryo runaka nk'umwe wari umuyobozi mvuga ngo imodoka yarapfaga ntubimenye yarapfaga nawe ntugire icyo ubwirwa umva nkubwire ni ukuvuga kuri icyo gihe kuva ngiyeho urumva yego imodoka ntiyigeze ikora n'umunsi umwe wasanze yarapfuye nasanze yarapfuye no mu bikorwa nakoze yego mu by'imodoka ntabwo birimo uretse wowe nakureba nk'uko imirimo igenzurwa nkureba nk'uko abahinzi bakora ariko mu bikorwa byo gukoresha imodoka ntayo nigeze nkoresha kuko ntabwo yari nzima yego abigeze kuvuga se ko yaba yari yaraburiye irengero yari yaraburiye hehe imodoka ubundi niba byarabaye ibyo ni amagambo y'abantu bavuga kubera ko yewe kubera icyo gihe na perezida wari uriho twaguje amafaranga tuyijyana muri ekonomi baduca amafaranga y'ibirenga dusanga tudashobora kuyabona twishyuye baduciye miliyoni 5 n'amagana makeya miliyoni 5 n'amagana niba atari ibanga imodoka yari yarapfuye iki kugira ngo bace ayo mafaranga yose umva buriya ushinzwe garaje niwe uyikorera kontorore akavuga ati imodoka izavana n'amafaranga ya nayo yego hanyuma amaze kuyabasha tuyinjiye mu banyamuryango ngo barebe uburyo bavana ayo mafaranga tuyatange imodoka ikora izuke yego abanyamuryango banga gutanga amafaranga twinjiye no mu nguzanyo z'amabanki bati ntabwo bashoboka kuguza amafaranga miliyoni 5 by'ubuze afiteho n'ebyiri twifashisha rero undi muntu turaguza tugira gute yego amafaranga yemera kuyitanga yakoresha mu igaraje irakora irakorwa imodoka irasohoka hari abavuze ko imodoka ngo hari rwiyemezamirimo wigeze kuyikoresha ubwe ngo yarayitwaye kugira ngo azaba ari uyikoresha naza azishyure koperative ibyo hari icyo biziho ni ukuvuga ngo wowe ntabwo yatwaye ngo yishyure koperative yego sibyo we ayikoresha nk'umuntu uyikodesha yego ariko mu mafaranga ishusho y'icyo kibazo cy'imodoka nicyo uri kumbazaho cyane yego ni ukuvuga ngo uburyo bayifashe nabi yego yakoraga ntibashe kwizigama ngo nihagira icyuma gipfuyemo kibashe gukoreshwa yego igera aho ishobora gusa n'ijugunywe mu kimoteri yamaze ku murenge umwe aka n'igice kubera ko ariho yaparikwaga yego abashinzwe umurenge w'Isake bati iyi modoka y'impano ya koperative izaheraha iza gukora akantu nk'akipura bati muyijyane muri ekonomi muri garaje rya ekonomi tuzabafasha dore n'impano tubabwire n'akarere turebe uburyo mwazana kimwe cya kabiri ikindi cya kabiri wenda bakabafasha igakorwa kuva igiyeyo yaragihatirayo bwite yego ubwo icyo gihe koperative yabuze amafaranga yo kuyikoresha koperative yabuze amafaranga yo kuyikoresha kandi n'abanyamuryango bayo twabakugeragaho twavuga ndetse natanze umusanzu tukareba uburyo twakoresha imodoka igaruka mu nzira baba uzi ikintu batubwiraga arambwira bati abayiriye banayiyoboyeho yego nibagende bayikoreshe kuko ntabwo imodoka yakora ibura amafaranga yo kwikoresha yego nagiye ngarutse inyuma nsanga koko nibyo ariko ni nabyo biranumvikana ni ukuvuga ngo rero nkanjye wagiyeho ejo bundi nta nubwo njyewe ushobora kubazwa n'imitungo yawe ntabwo kandi icyo mbizi mu isanduku ya koperative nasanze mu busa ariko sinzi niba amakuru dufite ari ukuri bivugwa yuko muri icyo gihe wenda ndavuze nti sinzi wenda niba amakuru dufite ari ukuri turagira ngo nabi yatubwireho bivugwa yuko muri icyo gihe nawe wari vice perezida wa koperative agakuramo inyungu akanayikoresha natwe tukabona inyungu yego akugira ngo ihatire mu igaraje
urumva niyo myanzuro twari twafashe yego hanyuma se kuri ubu koperative muri garage yamazemo imyaka ibiri kuri ku munsi bakabara ibihumbi bibiri yego muri parking yego ubwo rwiyemeza minimo bazishyurwa nyine n'ubundi ku mafaranga imodoka iri kwinjira ariko kuri ubu se biri mu maboko ya koperative cyangwa iracyari mu maboko ya rwiyemeza minimo oya ni ukuvuga ngo iri mu maboko ya rwiyemeza minimo ariko ku buryo bw'ubukode ubwo akaba ahangahe akaba kimwe cya gatatu harya agasigarana andi ni ukuvuga ngo aduha kimwe cya gatatu kikajya kuri konti ya koperative ku by'imodoka yinjije noneho kimwe cya kabiri kikamwishyura ya mafaranga yatanze ubu aka kanya niwe ukiyifite mu gihe cy'iyo myaka ibiri wari ufite arayifite rwose ni nawe uyikoresha buriya na meya yampamagaye ejo ambazi ko bimeze kubera ibyo radiyo yatangaje ambwira ko yibuze ngomba gukoresha inama rusange imodoka ikaza ikaboneka kuba mu igaraje n'ibindi bibazo byose hanyuma hakabaho uretse icyo kinyuma cyo kuvaho imodoka yaburiye irengero kandi imodoka yari ubwo uwo muhango uzaba ryari wo kongera kwiyereka abanyamuryango ko ihari itaburiye irengero niba mwaramaze kuba ni ukuvuga ngo mu nama rusange y'ukwezi kwa gatatu yego nubwo ntarapanga itariki ngo nkumire abashinzwe iby'amakoperative n'umurenge no gutobera n'inzego nyobozi ariko ntabwo bishobora kurenza ukwezi kwa gatatu kuko nibwo inama rusange ikorwa yego imodoka se ko bavuga ko yari yanditseho impano ya nyakubahwa perezida wa repubulika biracyanditseho cyangwa byakuweho ndavuze nti hari ibyavuzwe ko imodoka yari yanditseho ko ari impano ya nyakubahwa perezida wa repubulika biracyanditseho cyangwa byakuweho na rwiyemezamirimo ibyo byo kuvuga ngo byanditsweho n'impano ya perezida wa repubulika ntabwo sindi kubihamya neza niba barikuyeho cyangwa se bikiriho gusa numva ko ari koperative kopanasi ariko ubwo nuvuga ngo nawe imodoka ntabwo uyiheruka nkurikije ntuzi ko waba uyiheruka utarayibonye ko yanditseho ubwo nawe imodoka ntabwo uyiheruka kuko iba uyiheruka si ubwo waba utarayibonye ko icyanditseho cyangwa itanditseho ni ukuvuga ngo yanditseho koperative kopanasi yego niyo byanditseho urumva kubera ko ndikumva yego ndi kukumva rwose kubera ko ikorera ahantu hatandukanye itagikorera wenda mu murenge yaje mu isatsi ikaba ikorera ubu mu mujyi wa Kigali yego ubu iryo jambo nyine yararihanaguye bivuze ko iryo jambo ashobora kuba yarihanaguye impano kugira ngo abashe kunyura kimwe yego ariko imodoka yamubwiye ko ihari yanditseho n'ubwo koperative kupanasa ni ukuvuga ngo iyo ari impano agomba ni ibintu byandikwa n'ubundi bigomba gusubiraho niba byamuzaga amahirwe kugira ngo yikorere n'amafaranga n'iki yose sinabimenya ariko hanyuma dusoza abanyamuryango bagira icyizere ko imodoka ihari nta kibazo rwose nk'ubuyobozi neza cyane rwose mu kwezi kwa gatatu bagomba kuyibona ari nashya nk'uko bari bagiye basa n'abayijugunye sinzi n'ibyo bazankorera nk'umuntu wagerageje muri koperative mu isanduku n'ifaranga na rimwe abayobozi bariho bayasanzemo cyangwa se bashyizeho bakanjya bayibona yabyutse sinzi n'ibyo bazankorera sinabizi nubwo ngubwo uwo nguwo ibyo yambwira ko bagukorera nk'iki uwo nguwo yarambwiye ati rero nubwo narayobye ati amafaranga nayitanzeho niyo menya ngo nigurinde ati ntabwo nayizwe yabaye ikibore bigeze hariya yego rambwiye neza ihangane niba wakoze n'ubuvandimwe nta kibazo ariko ibiri mu muhanda ikore nta kibazo wenda hari ubwo yazagaruza ikagira n'ikigereza kuri koperative nanone twakiriye ku murongo wa telefone n'ibizi Jean Bosco rero uyu akaba ari umwe mu bahagarariye amakoperative mu karere ka Ngoma urabona neza n'ibizi katugamagaye kugira ngo tukubaze rero ku bigendanye n'ikibazo kimaze iminsi kivugwa mu itangazamakuru ku modoka y'umukuru w'igihugu yageneye koperative y'abahinzi b'inanasi icyo gihe nawe ari umwe mu bayobozi nyine b'amakoperative nk'uko babitwemereye iki kibazo ukiziho iki cyabaye gite byageze gute kugira ngo iyi modoka bivugwe ko yaba yaraburiwe irengero urabona
koperative y'abahinzi b'inanasi niyo nabaza ko nanjye ubwo rero naje kuyobora ihuriro ariko hariho abandi bayobozi basigaye bayobora koperative hari imodoka batubwiye ko yarwaye noneho bajya kuyikoresha ariko koperative igura amafaranga yo gukoresha yarahombye rero noneho ngo baje kubona umushoramari ubishyuriye imodoka urumva asaba kuba ari buyikoresha ariko ntabwo abanyamuryango bazahirwa abanyamuryango kugera n'ubu ntabwo bazahire oya muri icyo gihe se ko ari wari umuyobozi w'amakoperative ubwo imodoka yakirwa ubundi yari ije gufasha iki abahinzi muri rusange hanyuma si maze gupfa imodoka y'impano y'umukuru w'igihugu nk'abari bayoboye amakoperative mwe mwakoze iki kugira ngo mwe mwafasha noneho imodoka ikire none itange n'uwa musaruro yari igenewe urabona koperative yabaga ifite ubuzima gato bitaho yigenga yego ntabwo rero ihuriro wenda nk'ibyo nayoboraga yewe nayoboraga ihuriro ku buryo bujyanwa n'umusaruro kugira ngo tubone bagere kuba bugeze ku isoko yego ubwo rero umusaruro umaze kugera ku isoko koperative yakoraga gahunda yayo indi igakora gahunda yayo kongera nayo ifite amakoperative atandatu hanyuma nk'abare iyo koperative yari ifite imodoka yego iyo yari igendaga ku modoka yayo ntacyo nagombaga kuyivugaho rero bivuze ko mu bubasha bwanyu ntacyo mwari gukora kuri iyi modoka ikintu nakoraga ni ukugira ngo babone umusaruro wabo kugera ku isoko gusa ubundi bakawugeza ku isoko bakagurisha nta kibazo cy'ikintu yego imaze guhura n'ibyo bibazo se nta n'ubuvugizi bigeze basaba abahagarariye amakoperative ngo mube mwabafasha ntacyo byabaye kugeza kuri ubu bari bagahana ihuriro rikura amafaranga amafaranga twari dukeneye kuba yabaguze yego harya niba watwibutsa neza wowe wayoboye mu gihe cya ryari bamuhiyemo imyaka waje kuvamo ryari uyobora yego ubundi iyo koperative nayoboye muri 2008 yego nibwo wasoje iyi modoka ubwo umukuru w'igihugu yayitanze ryari muhe mwaka niwe wayakiri hanyuma ugenda se wayisize ikiri nzima cyangwa wayisize yarapfuye wayisize ari nzima kugera kuri ubu se nubwo utakiri umuyobozi hari amakuru waba ujya uhabwa kuri iyo modoka n'aho iri n'ikiri gukora amakuru ankiri ntabwo mpazi yego ariko icyo wanzi nzi ko kugira ngo bayihaye umushoramari imodoka utwibukije neza se uyakira ni yo modoka yari yanditseho ko ari impano y'umukuru w'igihugu byari byanditseho koko impano ndetse twayanditseho ko ari impano ya nyakubahwa perezida yego kugeza kuri ubu ngubu iyo warwaye tuhaye yego bivuze ko kugera kuri ubu ku bwawe nta makuru ufite kuri iyi modoka yaba irengero ryayo cyangwa kubikora cyangwa n'ikindi cyangwa se n'uwo rwiyemezamirimo se wowe waba umuzi ntabwo mpuzi n'irengero ryayo ntabwo mbizi reka tugushimire niyo makuru twifuza kumenya kuri iyi modoka kuko imaze iminsi irimo ivuga mu bitangazamakuru bitandukanye natwe twifuza kumenya nk'isango sitari ukuri kwabyo murakoze cyane